Mwiriwe, mwiriwe, nizere ko mumeze neza aho muri hose. Weekend nziza. Twatangiye weekend hameze neza, akazuba kavuye, mbese ubwo nyine nawe urabyumva. Reka mbagezeho amatiku rero y'iyi weekend. Amatiku y'iyi weekend ameze atya. Mbere yo kuyabagezaho, reka mbanze nkore icyo kunywa. Uyu munsi ndashaka kubereka umutobe uva mu muneke. Ubwo nabyita umutobe w'imineke, jus y'imineke, jus y'imineke. Reka tuvange jus y'imineke, ubundi mbagezeho amatiku ya weekend. Mbagezeho amatiku ya weekend. Ni hatari. Urabona ukuntu isa. Umutobe ni umutobe. Umutobe w'imineke. Kandi kaba gahumura nyine kwa kundi umutobe uhumura. Kanindire ice zibanze zikonjeshemo cyane. Zibanze zikonjeshemo cyane bibone kuryoha. Okay, nagira ngo mbagezeho amatiku ya weekend. Amatiku ya weekend ameze atya rero. Murabizi ko turi mu kwezi kwa kane. Ukwezi kwa kane buri gihe ni ukwezi kugoye kuri twebwe Abanyarwanda. Muzi neza yuko mu kwa kane ariho mu Rwanda muri 94, mu kwezi kwa kane ariho Abanyarwanda twahuye n'akaga, tugatangira kwicana hagati yacu, aribwo habayeho genocide yakorewe Abatutsi. Noneho rero hakaba n'abandi Banyarwanda nabo b'Abahutu bapfuye kubera ingaruka za genocide yakorewe Abatutsi. Bagenzi Banyarwanda, ko impande zose abantu bapfuye, kuko Abanyarwanda barapfuye, amaraso y'Abanyarwanda yaramenetse menshi menshi pe. None nkaba mbona kuri social media nabwo kandi dukomeza bamwe muri twebwe, kandi ku mpande zose, ku mpande zose, ntabwo ari ukuvuga ngo ni uruhande rumwe. Abanyarwanda baracyafite urwango, buri wese akurura yishyira, ntashaka kumva agahinda ka mugenzi wiwe. Mugerageze mujye mugira impuhwe, mujye mugira impuhwe, mujye mugirirana impuhwe. Wumva agahinda ka mugenzi wawe, nawe yumva akawe. Muri iki gihe tugezemo, mwese murabizi genocide yakorewe Abatutsi, nta muntu utabizi rwose, nta n'umwe ubyirengagiza, abashaka kamunani. Ariko nanone nta muntu utazi neza yuko hari Abanyarwanda b'Abahutu nabo bapfuye benshi kubera ingaruka za genocide. Ntago abantu bari gupfa mu Rwanda. Reka mbivuge uku nguku, ngewe mvuga ibintu bindimo, ntawe mba nshaka kubangamira, nta n'uwe mba nshaka kubabaza, gusa ngewe mba nshaka kuvuga ukuri kwanjye uko nkubona. Bagenzi, muzi neza yuko nta kuntu Abatutsi bari kwicwa nk'uko bishwe cya gihe ngo bivemo amahoro, ntibigire ingaruka. Yes, habayeho ingaruka, habayeho ingaruka y'Abatutsi nabo batahutse, nabo majorité nabo barihorera, barihoreye. Abatutsi nabo barapfuye, barapfuye benshi, n'abapfiriye muri Kongo ni benshi. Iyo bari barahungiye sinzi uwabishe, abo muri Kongo sinzi uwabishe, ntabwo uwabishe sinabihagararaho, sinavuga ibintu ntahagararaho, sinari impari, ntabwo navuga ibyabereye. Ariko nzi neza yuko Abanyarwanda, nkurikije ibyo nabonye mu makuru n'ibiki byose, nabonye ko Abanyarwanda bapfuye kandi bagapfa nabi iyo ngiyo za Kongo aho bari barahungiye cyane, kandi bari Abahutu. Niyo mpamvu Abanyarwanda bose impande zose bafite ibikomere mu mitima, kaba ari Abatutsi bishwe bazira ubusa, bazira uko bavutse, kabe n'abo Bahutu nabo bapfuye. Ariko se tuzakomeza twitana ba mwana, amaherezo azaba ayahe? Mwaretse imyaka 30 irashize, amarorerwa abaye. Kansome dukomeze amatiku. Imyaka 30 irashize amarorerwa abaye. Muzi neza yuko Abanyarwanda bapfuye pe, impande zose. Ariko se mwaretse tugasenyera umugozi umwe, buri wese akumva agahinda ka mugenzi wiwe, tugashyira hamwe, tukareka ibintu by'amacakubiri, tukareka kongera guha amacakubiri, ibintu by'amoko intebe? Mureke Abanyarwanda, mureke two kongera guha amacakubiri umwanya. Mureke tube umwe, tutazongera kugwa mu mitego nk'iyo twaguyemo muri 94. Ibyabaye muri 94 ntibizongere kuba ukundi. Nta uburyo twabirwanyamo rero, ni ukudaha amoko icyicaro. Wabona Umunyarwanda mugenzi wawe muvuga ururimi rumwe, ukamubonamo Umunyarwanda mbere y'uko umubonamo Umuhutu, mbere y'uko umubonamo Umututsi. Nureba Umunyarwanda mugenzi wawe, murebemo Umunyarwanda, umurebemo umuturanyi wawe. Gukundana biri kure, bizatwara imyaka n'imyaka, ariko mureke twubahane, twubahane, kuko twese turi abaturanyi, dutuye mu gihugu kimwe. Kandi ikindi, ndagira ngo mbamenyeshe yuko ari Abatutsi ntibakwica Abahutu ngo babamare mu gihugu. Bityo rero abo Bahutu bazahoraho mu gihugu, kimwe yuko n'Abahutu batakwica Abatutsi ngo babamare mu gihugu. Bivuze yuko Abatutsi bazahoraho paka. Ni ukuvuga mu Rwanda tuzahora turi amoko atatu, ayo moko ntazavaho. Niyo mpamvu ku bwanjye mbona twakwibera Abanyarwanda, iby'amoko tukabishyira ku ruhande, kuko byanga bikunda tuzabana muri iki gihugu cy'u Rwanda twese. Ayo moko yose, nta bwoko buzigera busucceedinga, bugira bushobora kwica ubundi ngo buburangize. Niyo mpamvu mushatse twashyira iby'amoko ku ruhande, tukubakana, tugafatanya, tukubahana, kuko tuzaturana byanze bikunze, tuzaturana mu gihugu cy'u Rwanda. Turi Abanyarwanda twese, turi Abanyarwanda. Ndabinginze Banyarwanda, cyane cyane mwe mukoresha social media, mutangiye kwiremamo ibintu by'udutsiko byo kuvuga ngo twebwe ngo turi Inkotanyi, ngo turi Abatutsi, ngo izo ngegera z'Abahutu zaratumaze, abandi nabo ngo turi Abahutu, ngo izo ngegera z'Abatutsi ngo zaratwishe, ngo nta nubwo zishaka kumenya ko zatwishe, ngo zireke twibuke abacu. Ibyo ntaho bizatugeza, kwirirwa duterana amagambo, turwana n'intambara y'amagambo. Ahubwo dushatse, nako ntabwo ari ngombwa ngo dushatse, tugomba kubikora ku ngufu, tukabyishakamo. Tugomba kubyishakamo, kubahana, gushyira hamwe, tukarebana nk'Abanyarwanda, nkakurebamo Umunyarwanda, nawe ukandebamo Umunyarwanda, ntakurebyemo ubwoko, nawe utandebyemo ubwoko. Kandi ibintu byo kwirirwa muvuga ngo uyu nguyu ngo ufite amazuru manini ni Umuhutu, ngo uyu ufite amazuru matoya ni Umututsi, ibyo muzamarana. Nta muntu wigeze ahitamo kuvuka uko ameze. Buri muntu wese yisanze hano ku isi. Nta muntu n'umwe wigeze ubigiramo uruhare mu kuvuka kwe no mu kubaho kwe. Niyo mpamvu utakagombye kuziza umuntu uko yavutse ameze. Ngewe nkomeje kwihanganisha Abanyarwanda b'Abatutsi babuze ababo muri jenoside yakorewe Abatutsi. Yewe, nihanganishije n'Abahutu b'Abanyarwanda babuze ababo nabo. Ni ukuri mugerageze mugirirane impuhwe, mwumvikane, mube bamwe, mureke ibintu by'urwango n'amacakubiri hagati yanyu. Ngewe nzahora ndi hagati, nta munsi n'umwe nzigera ndwanirira ubwoko runaka. Ngewe ndi Umunyarwanda, ngewe nahisemo kuba Umunyarwanda. Niyo mpamvu ngewe nemera gahunda ya Ndi Umunyarwanda, ndayishyigikira pe. Mugirane icyizere, mugire kubahana, kuko nta n'umwe uzamara undi ngo amuvaneho burundu.